uyu munsi rero tugiye kwiga uburyo wateka igitoki cyoroshye kirimo imboga. Igitoki gitetse gutya ni igitoki ushobora guha umurwayi, ni igitoki ushobora guha umwana, umusaza, abantu bakuru, mbese ni igitoki umuntu wari wese yarya akumva ariye neza kuko ni igitoki kiba kirimo imboga. Rero kwereka ukuntu wagiteka kikaryoha ukakirya ukirya iminwa. Ikaze kuri mwese. Yemwe we genda aho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Muraho neza mwese abakunzi b'igikoni, nizere ko mumeze neza cyane. Twari dukomboranye iminsi myinshi, nanjye meze neza. Ndabaye ikaze rero mu kiganiro cya none, mbabwira nti ukunda ibiganiro byacu ubisangiza abandi. Ndabashimira cyane kubwo kumfasha kubimenyekanisha. Uyu munsi rero tugiye kwiga uburyo wateka igitoki cyoroshye kirimo imboga. Igitoki gitetse gutya ni igitoki ushobora guha umurwayi, ni igitoki ushobora guha umwana, umusaza, abantu bakuru, mbese ni igitoki umuntu wari wese yarya akumva ariye neza kuko ni igitoki kiba kirimo imboga. Rero kwereka ukuntu wagiteka kikaryoha ukakirya ukirya iminwa. Turatangira rero dufata isafuriya tugiye gutekamo, tuyishyire ku ziko kumutse. Ibaye itumutse wareka wanze kumuka. Hanyuma dufate amavuta yo gutekesha, biterwa n'amavuta ufite cyangwa se ayo ukunda. Mu guteka igitoki gitetse gutya wakoresha amamesa, ubuto, wakoresha olive oil, amavuta ushaka gukoresha yose. Hanyuma dushyiremo amavuta, ducane, tegereze ko ya mavuta yacu acamuka. Amavuta iyo amaze gushya tubanzamo ibitunguru. Igitunguru gitukura ubanje gukata. Turongeramo poivro na seleri. Za poivro na seleri nazo zimaze gufata amavuta, turongeramo inyanya zihiye wakasemo duto nk'inyanya nyine ugiye guteka, uri buze kubyara isosi. Hanyuma tumara gushyiramo inyanya ndawupfundikiye kugira ngo za nyanya zacu zibanze zishye, ubone ko zenda kuba isosi. Turi buze kongeramo tomato paste nizimara gushya. Hanyuma inyanya zacu zimaze gushya, nako rwose zahiye, turongeramo sosi tomate. Maremo neza.
ugomba kuyimaramo yose ku buryo ntagasigaramo. Tuvange za nyanya na sauce tomate ndetse na bya birungo, dutegereze iminota mike nk'ibiri irahagije cyangwa se 3 kugira ngo sauce tomate yacu nayo ibe imaze guhwana n'ibi birungo. Turategereza rero iyo minota kugira ngo tubone uko twongeramo igitoki. Niba ugiye guteka igitoki muri ubu buryo kiri kumwe n'imboga, ikibanzamo ni igitoki. Imboga kugira ngo zitasa gushya cyane zigatakaza intungamubiri, turazishyiramo nyuma twamaze gushyiramo igitoki. Ni naho ubona ko igitoki cyahiye n'igishirire, niba byajyaga bikubaho ukarya neza ukaryoherwa. Ni igihe cyiza rero ko twongeramo cya gitoki. Igitoki ni kinini, niyo mpamvu ni kugenda nkicamo kabiri, ariko hari n'ushobora kubicamo ibipande birenze 2 wenda yifuza guteka cya gitoki ubona ari gito cyangwa se hari n'utagikata. Ni amahitamo yawe uburyo ugiye kugiteka byo. Ndumva ntawe nabwira ngo ujye ugiteka ugikasemo kabiri. Ni amahitamo yawe, kuko nari nukunda kukirya abona ari igitoki nyine kinini kidakase. Tumaze gushyiramo cya gitoki, turakoresha uburyo bwo gusimbiza. Kugira ngo ya sosi ize yivange n'ibitoki neza, tuze kubona uko twongeramo imboga. Nta nubwo utinda rwose kuba wahita ushyiramo imboga, kugitoki urabona hano kiba kimaze gufata irangi. Ushobora wenda kuba watetse igitoki gutya wifuza kugiteka ari igitoki gitukura, hano wongeramo amazi nta kindi kintu usizemo, imboga ukaziteka ku ruhande. Ariko kumuntu wifuza kugitekana n'imboga nk'uko tugiye kubikora, imboga uzongeramo nyuma. Ubona igitoki kimaze gufata kuri bya birungo. Voilà. Hano rero tuhita twongeramo za mboga zacu. Imboga dukoresha hano ni imboga za dodo. Biterwa n'ubwoko bw'imboga ushaka gushyiramo. Ushaka kudashyiramo dodo, ukaba washyiramo karoti, ukaba washyiramo amashu, ukaba washyiramo imiteja, ukaba washyiramo izindi mboga n'izihe, intoryi, beterave, shufureri. Biraterwa n'icyo ufite. Murabona ko imboga tuba twagize nyinshi, kuko imboga ziri mu birinda indwara. Ni byiza ko mu ifunguro ryawe imboga ziba nyinshi. Imboga rwose n'uri guteka imboga, uguteka imboga nyinshi, uteka imboga zihagije ku buryo urya ifunguro ubona ko imboga zirimo zihagije. Hanyuma iyo umaze kubona ko imboga zacu zamaze kwivanga n'igitoki, turashyiramo tungurusumu. Hanyuma twongeremo n'umunyu. Umunyu uhwanye n'iki gitoki. Twongeremo amazi. Amazi aza kugihisha ariko hagasigaramo n'isosi.
byiza iyo ubonye ko kikirengeye gutya, uburyo cyiza kuba ari igitoki cyoroshye. Umaze kubishyiramo byose urapfundikira, kereka iyo hari ibindi birungo wifuza kuba washyira muri iki gitoki by'ifu cyangwa se ibindi by'ibyatsi wabyongeramo nta kibazo. Mu byo ntashyizemo ushobora kongeramo black pepper cyangwa se ibindi birungo ukunda guteka mu birayi cyangwa se mu gitoki, mu mafunguro yose ukunda. Dutegereze rero ko ifunguro ryacu riza gushya, turaza kugaruka. Hanyuma rero nyuma y'iminota nka 30 igitoki cyacu cyahiye, imboga zacu zahiye, tugenda tunyuzamo gutya ikimamiyo kugira ngo noneho bya bitoki bihwane n'imboga neza. Urabona ko ni igitoki cyoroshye kandi kirimo imboga kiryoshye cyane, kirimo n'agasosi. Aza gukurikiraho kucyarura. Noneho rero twarure tujye kumva uko ifunguro ryacu rimeze. N'agatoki nakumva koroshye kameze neza, karimo isosi, karimo imboga. Ni karibu ku meza kuko biba byamaze gutungana hano. Agatoki warura, ufata agatoki, ufata n'imboga kugira ngo uze kurya indyo yuzuye. Shyiraho n'agasenda ku muntu agakunda. Ubundi rwose karibu muryoherwe. Muryoherwe uyu munsi ntabwo mbumbira, nzabumbira ubutaha. Ahubwo mbasabe gukora subscribe niba mutarayikora, kandi mbashimira mwese twabanye muri iyi video ukayireba kugeza irangiye. Uri umuntu w'agaciro, nifurije kugira ibihe byiza. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.